Imvugo iboneye. Icyo Ndashaka kukubaza. Ntabwo Wumva ngo usubize wowe. Kano kanyuma. None Ntabwo urizwa ibyo n'iki? wavuga ngo ubivuge gutyo ushyira ku Urarizwa n'iki? mubyimbo undi mwana ubimenye. Nagutumye ku Ntabwo, ariko mubyimba. ntawakuririye, bro, ariko Jewe ntawakuririye. naragufunze none. Banza Naragufunze. Ubanza ubimenye Uza nawakuririye. ibitaba Jihadi ntiyakuvugishije, nkuvugisha se nkandi ndoburije kuvugana nawe? Ntayo, ntayo. None kuri mu buzima bwawe wabaye mu buzima bwawe, nanjye nkaba mu bwanjye. Urarwana n'iki? Uri i Kigali, icara Kigali izi koti, nta soni. Inkota guteze kakurujije ubuzima, mubwira ahubwo. None se nimba burimo ari akwishyurira. Kurizwa n'iki ngo Jihadi ngo aramureba? Ariko we ubwo dufara mukome n'ingasire, mukome n'ingasire. Ninde waririye Jihadi koko? Ninde wamuriye? Ninde warize? Ngo umuntu ngo yanze ngo kuvugana nawe. Ubu nkushubije hano kugira ngo ntazagira ukuntu mbitindaho. Ndavugana nawe se, turavugana iki? Ah, uretse Turavugana. Jiha hano Oya. Hano. Oya, Godfa, natse iminota 2, mfasha nyikoreshe. Mwumvise ukuntu Reka bakuvugiremo, reka undi nawe agende avuga, reka undi nawe avuge wagitinganya. Reka. Wumva gatingana n'amabere ya nyoko, wowe gatingana n'amabere ya nyoko. Genda Wowe gaca agacino kanyu. Sinagusubiza. Gaca Ntabwo agacino kanyu. wowe Gaca ntabwo agacino kanyu, urambona. Jiha. Wowe nturambona. Gaca agacino kanyu, Wowe Jiha. ntabwo urambona. Wait and see. Yako. Wowe uzambona semuhu. Ihorere. Baho mu buzima bwawe, nanjye mbaho mu Nakubwiye ko ngomba bwanjye. Nta nakubwiye ko kibazo ngomba gusangira na ugomba nyoko kugirana agakawa. nanjye ntacyo ufitanye nawe. Nakubwiye ko ngomba Turi gusangira na nyoko kwivugisha aho agakawa. ngaho nta ruhare nabigizemo kugira ngo ube warisanze i Kigali aho uri, nawe ntagusetse. Ngo Ntabwo Ukubwira- Wafungura imishumi y'inkweto zanjye du, ujye wicara. Icara rero. Witurize. Icara rero uberwe nayo. Urambaza iki? Sawa rero, sawa. Urambaza iki? Ntuzongere kuntuma. Mari ntuteze pe. Nta kintu Aho uri twiyunga. kwitaka itaka. Ntacyo. Urarwana n'iki? Urarwana n'iki? Urarwana n'iki? Baho mu buzima bwawe. Icara ahubwo, icara Kigali koti. Semuhungu, imyenda Kigali wamuhaye itanye mito. Senza nkaba maze umwaka nibwo igiye kunyota. None se urasetse? Imyenda wamuhaye yamubaye None se mito. urumva usetse? Madamu wakwicara Urumva ugatuza. usetse? Urumva usetse? Oya, ndi kurira. Igisawa. Oya, ndi Komera. kurira ja. Komera, komera la. Mwajye mureka ishyari sha. Nakubwiye ko nta ruhare nabigizemo kugira ngo wisange i Nyarugenge. Mwajye mureka ishyari mukana n'abandi mu Nakubwiye ko mahoro. nta ruhare, n'abantu bose bari hano barabizi. None se ko Jihadi yamubwiye ngo ni umutinganya bihunga, nimujyana mu nama, Semuhungu? Kuba zijya muri ku giti cye, man, ibyo Godfather. nawe wisubize. We. Urakoze cyane. Njye Jihadi, naje gusubiza mfite ku bintu ari kuvuga mfite ngo ikibazo kuba cyangwa yarisanze ikibazo? i Kigali n'ibiki byose, ari kurwana n'iki? Wagumye mu gukora ubuzima. Ariko ibintu bari kurwana. Ikibazo, Jiha. Ariko se Godfather wamekinze kiya, njyewe hari ikintu ndi kurwana cyo kari abantu beye kuzina live. Nta. Njyewe hari icyo ndi kurwana cyo Ntacyo. kari uko bavuze kuri Jihadi ngo wagatasohoka ngo mwabanaga n'ibiki. Barabinyoherereje. Ngo nabanje jana. Ngo nanze kuguha imbabazi, ngo ndakureba nkiruka. Utiruka wa mugore we. Nanga ejo twahuye muri nuza mu inama ya Nobleza Hotel, nkabaza Madoxi uyu muhungu dupfa iki kuri tariki 17 z'ukwa gatanu. None nimba Ntabwo nta wirukanka. uri kurwana Oya, n'iki? ntabwo Nimba wirukanka. uri kurwana Kuko n'iki? nawe umutima uguciye. Nta Yo. mutima ntawo. Jackie- Naragukurana nawe. Icyaha ni kibi. Gushakana nawe. Icyaha ni kibi. Ari guhita afata Icyaha ya manuza amagift nijye akohereza wakurije umutinganya kontineri ngo Jihadi. wisange i Kigali, nijye wakurije kontineri ngo wisange i Kigali. It's None se wibwira yuko usetse? Wibwira yuko usetse? Iceceke, ni wowe usetse. Cyane. Guma mu buzima bwawe, nanjye ngume mu bwanjye. Ahubwo reka nkubwire, ntuzongere kugira umuntu ntuma kuko nta, reka nkubwire, oya. Bagutumye wundi, bagutumye wundi, bagutumye wundi. Azongera Ndakwisabye, kukubohe. ndakwisabye. Uzaba uri hanze se? Ntuzongere, ntuzongere. Ayewe jya kuri rwuriho rutoroheje. Ngwino i Nyarugenge, ngwino i Urwego Nyarugenge. rutoroshye wakwituje. Urwuriho ko rutoroshye. Urwuriho Jihad, we. Godfather. We. Narinje gusubiza Eric kubera bari banyohereje ntuzenye ibyo bari kodinze hano. Okay. Ndagiye. Nyamara Semuhungu azakubaza. Nani Sindi Jihan? gusubizanya nawe, wowe wowe Kasuku, wowe uzambona. Semuhungu azakugemurira. Yes. Semuhungu azakugemurira. Nta kibazo. Kandi agira urukundo, azi no Nta azi no kibazo. guteka. Nta kibazo. Agira urukundo, Semuhungu agira urukundo. Ibibazo bihagije. Icyo mbaza ni Birahagije. nani Jay? Ibyo birahagije. Nani? Byihorere. Jiha, reka tubishyireho umucyo ibi, reka akantu tugashyiraho umucyo. Iby'uko aka kantu ntuza akoze statement, nani, Semuhungu, yuko wowe na Kadete wo muri ntuza, wo muri Sweden, ari mwe mwamugambaniye, icyo ngicyo ni kimwe. Akavuga ati n'umutima wanjye uraremereye, icyo ngicyo tugishyira iruhande ngo mwaramugambaniye. Ni uko Kumugambanira hehe? Kumugambanira he? Yarahari se? Ntabwo Semuhungu yababeshye. Kumugambanira he? Ngo mwamugiriye ishyamba kugira ngo ibyamubayeho muri Amerika bimubeho. Ibyo ngibyo tubyirengagizeho gatoya. Jiha, ni iyihe mpamvu Semuhungu mwabayeho inshuti, mwigeze kuba inshuti, mwigeze kuba abavandimwe mu bihe bya kera? Byagenze gute kugira ngo umuntu mwabayeho inshuti, mukaba abavandimwe, uyu munsi ashobora kugera i Kigali, nawe uri kubyumvira, bamutumaho intumwa, akifuza ko nk'abantu bigeze kubaha inshuti, nk'abantu bari abavandimwe, ku kibuga cy'indege nkubona mu bihe bya kera waravuga ati ngiye kwakira umuvandimwe wanjye, tuba muri association imwe. Nani, Jiha, ni iki Eric Semuhungu yagukoreye udashobora gishobora gutuma muticara ngo muganire aya masaha? Ngaho nyumvira. Bikanga. Ngaho nyumvira. Hari icyo yankoreye, hari icyo namukoreye. None ni ukubera iki agusaba ngo mwicare ukanga ko mwicara, ko byabaye umunyamahoro? Ngo tuvuge iki? Kandi agaragara, kandi bigaragara ko ari mwe mwamuhemukiye. Ii. Ariko Godfather, icecekere, icecekera, kari mu ruro barasyana, nta mahoro. Eh? Icecekere. Nakubwiye yuko ibyo byose aje kuvuga hano si jye wagize uruhare kugira ngo yisange i Kigali, kandi no kubura i Kigali nawe ntusetse, icyo ukimenye. Semuhungu azakugemurira. Oya, ni wowe usetse. Barahura n'umuntu. Semuhungu azakugemurira. Godfather, nicyo cyari kinzanye. Two mu nda. Nicyo cyari kinzanye, kuko iki cyo cyari kintangaje cyane, icyo kintu. Urumva pede? So ntabwo witeguye kwiyunga na Semuhungu? Niko pede. Kasuku, wowe wowe nzakwiyereka. Ariko se Wowe we nzakwiyereka. tujye tuvugisha ukuri, tuvugishe ukuri. Jihadi ararinda avuga ngo kuba nicaye Kigali sinsetse, mfite imitungo ya hafi biliyoni y'amanyarwanda. None wa mukire we Muri miliyoni kurayurira 500. kuri ntuzenya ngo abantu banze Mfite kukubabarira. intuze ya miliyoni hafi 500. Ubwo se akavuga ngo ntabwo nsetse gute? Urugendo nshaka rwa Dubai, mpita mfata indege business class, Kenya business class, Uganda business class. Ubwo se ubwo tuhuriye he nawe kugira ngo Uri kuza kwiyasa ahangaha ngo abantu barakugambaniye. Yes, wait. Twebwe turi Amerika, turi Amerika. Njyewe ntacyo nawe ndaririra i Kigali, maze imyaka n'ukwezi kumwe meze neza boku na boku. Jiha. Reka reka. Ko nshaka kwitanga nkavuza mama wawe, nshaka ko bambwiye ngo ararwaye, ahise avaho. Atirukanka ngo, ariko uribaza umuntu yicara avuga ngo nanga umuntu ngo asetse aba mu cyaro cya Noruveje, ariko siko abantu basetsa we. Semu. Narumiwe. Semu. Karame. Waretse tugakora cotisation nkavuza nyina wa Jihadi, sha, ko bambwiye ko byajaguye. Mbabariya, genda uve kumuvuza. Njye maze igihe mbyumva, ariko njyewe ibyo ni akazi k'ababyeyi, ni ababyeyi, agenda bamuvuze nyine, mbona umugiriye impuhwe kurusha. Nyine njyewe ngusabye ubufasha, niba wenda wanagura mituweli, niba wanagira gute, ngenda ndatanga andi yose rwose. Umva, first of all, Nkeneye akaboko kawe rwose. Ukeneye angahe? Mituweli gusa ya 3. Ayo ni makeya na okay, ntari banza umushaka, nubona ubwo uzamubwire nzayaguha. By the way, we uribaza umuntu ukubwira ngo nawe ngo uri ahano ngo nangusetse, ubusa ari njye nawe uhora ahamagazwa kuri RIB ninde? Ariko usiko abantu batari abanyarwanda mutagira n'isoni. Ubwo ari njye na Djihad uhora ahamagazwa kubera umunwa we wamunaniye ninde? Si we? N'ubu ngubu siniko nta hose ari gutrendinga kubera gusebanya. Ariko sha, abantu baribagirwa, bibagirwa vuba. Si we uri gusebanya, ariko twinjira mu buzima bw'abahanzi batandukanye n'abaproducer n'abaki bose abatuka. None ngo ngewe ngo kuba nicaye i Kigali ngo ntabwo nse.